Amai ngaru kwa bakuwa sori kumwori ndesha. Sigota vunika shango ndinde ndinde. Munaribu unyoborera. Akosesha komba nuri gutekereza nk'umugore atwite cyangwa kweminda byagenze. Bomba clown uyu muntu we duwe none umusaza. None umbonyamo ko ntwite. Wena rugara so gutwita gusa ahubwo ndi kwano rwegetse. Sabutaga isesereza no gusesereza umunyarwanda kisanga wa musandaje. Ubu bonye mwegetse urabona ndimbwa sha. Ngimbwe huko ni shano zangu. Bona tumbu kama karabia wenye. Wabirangije uriyo bisoze sha bomba klasha ndabandi ari kimbazi nyuma kunsesereza none nange jo nabagamba meshesha iyi gatsindwa ni yande na ugore kanigende uje uri umuntu warugiye kundangira muri umuntu ataka kanya yaragiye gutsindira inoti y'igihumbi sha inkende yose none wowe urana ni busuragira ngo dukore iki koko bona tumbu kama karabia wenye ndavuga ngo kumbona hano mazi imyaka irenga 20 nganani narana bona umukobwa wambaye busasha nagira gundangire amindaza makezi baziri icyongeyeho nubukingiza undangiye aho bugurirwa numvishe ngo busigaye bwarahenze niba nabwo bwarajemo ikirene simbizi kabisa uzuka gakezo kaze genda kurusha umuceri wowe ama ingicho tano no kirapfuye ngo uvuze ngo ki baba none wakomera no musuzu yifunze kumvuga iby'umuraho ukisaza aho ntandesha tufite mu gasozi byibura abantu batatu warateye barenga umunani muri karisiye wowe ndavuga iby'indaya ukisaza amambo warufite confidence mbona byanze naho niyo mpamvu warananutse ufu ubuse ni wanagwa sekereto ni igendera katsi yego kibonge wowe urabyibushye pe ndabibona urabyibushye rwose ugasura abana mbaye koko munsi njana n'abantu nako sayenge n'abantu batandatu baburi munsi batanu urandangiye cyangwa nunangiye agahumbi ngende ngahabana ese muhungu wanjye ware umuntu yakurangira gute n'uwo muntu wakunaniye wamushenze wanditse sms basi reka kunsereza amara ngo bataratu tugene ngwemo batatu wenda nande ko abo mujama nk'abandi ndabesha ikiruti cy'uko Kagame yazanye imihanda umuriro w'amashanyarazi tugacana imirimo y'igikoni tugateka imboga n'imfirite tukarya icyo ni cyo gitekerezo cya mbere uzanye ni kuva wanavuka ubwo ni bwo bwenge bwa mbere ufite bubaye n'abakobwa batatu ngiye kukurangira gusa bose babaharu ngo ibyo wakabaye wambwiye twanagiye kuko jyewe mu bintu byo guterita ndarenze ntabwo jyewe ibyo waza ubinza no tugende wewe oke tugende nta kibazo gusa papa we ni umuhigi kandi waboroye n'ingwe tugende banatumbuka amayinka Bomba!